inyinda ararize ninde umuvuze ninde Mikael ninde wavuze inyinda bimu ngaho icara neza reka kurarama ninde ni fone ngaho guma hamwe ni ukuri ndumva nishimye ukuntu numvaga nimukozaho imashini ari busimbuke n'ukuntu umukasi utuma baryagagura iyo ndi kubogosha birambabaza cyane ariko uyu muhungu ni ukuri akwiriye igihembo sibyo Mikael uriya muhungu sakwiriye igihembo wihanganye bakamwogosha bwira inyinda areke kurira mubwire chere umeze neza se ninde ninde ni inyindi ni inyindi uri kurira reba hano ni inyindi uri kurira Mika warebye hano tugende mu modoka se tugende mu modoka ushaka ko tugenda mu modoka tugenda ngutware ushaka ko tugenda nkagutwara ntago ari koko wihagazeho bingana gutyo uzi ko ari koko niko ngiye rero kamubwiza ukuri nzi ko nkogosha nkagushyiraho modeli urumva ariko nyumva uretse rero ndinganiza baza gutuma papa wawe atamenya kandi nakogosha Mikael uranyizera nta kurira iyo pore muraho neza amahoro y'Imana bane namwe nizeye ko Nyagasani ari kubashyiriramo imigisha mu bikorwa byanyu nizere ko Imana iri korohereza abantu barwaye abantu batiyumva neza mbonereho no kwihanganisha umuryango w'umudije witwa Theo witabye Imana uyu munsi mbimenye mu kanya Imana imworohereze mwakire mu bayo yishimira Theo njye ntabwo twari tuziranye cyane bikabije ariko mu gihe nakoreraga i Musanze twarakoranaga hari ubwo yigeze kudufasha kudukura i Kigali akatujyana i Musanze njye n'undi mushuti wanjye twatinze kujyana n'abandi baradusiga
we yemera kuturindira ku masaha yacu aratujyana. Mu mwaka ushize mu kwa 11 kuri kurangira, hari ahantu twahuriye kurya nyuma nabwo turaganiraho gatoya, nari ndi kumwe na mama Sava nawe tuganiraho gatoya, ni nabwo mperuka kumubona amaso ku yandi. Imana rero, Imana buriya nta kosa igira, nkunda kubivuga, ariko nyine kwakira igeno ry'Imana biba bigoye kuko hari igihe biba bishaririye. Kubura umuntu wawe birababaza, biranagora cyane. Nihanganisha umuryango we, nihanganisha abanyarwanda bamukundaga kuko yakoze ibintu byinshi. So nyuma y'ibyo rero, uyu munsi uyu muhungu wanjye Mikayeli yarwaye amarereje mu maso. Ninde? Ni Florence. Ninde? Muhamagare twumve. Uri kureba iki? Yarwaye utuntu mu maso, sinzi niba tugaragara. Aragira abira ibyuya cyane. Umuraperi, ibintu bya hip hop urabizi? Mikayeli, uzi ko uri gufata video mo hano? Mbese turebe. Fasha. Ninde? Mwitabe. Abira ibyunzwe cyane. Bwa mbere nabanje kugira ngo ni ubushyuhe, ubundi nyine hazamo n'ibyo by'amavuta, ndahindura mva kuri creme njya kuri gikotori, nta kintu ntakoze, biranga. Rero niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kugerageza kumugabanyiriza umusatsi. Ubu ni kuva yavuka ngiye kubabeshya ngo ni inshuro ya kangahe ngiye kumwogosha, naba ngiye kubabeshya, ntabwo mbizi ngo ni inshuro zingahe. Gusa ntabwo ubundi mu busanzwe namurekaga ngo agire umusatsi mwinshi nk'uyu nguyu. Nagize utuntu twinshi cyane twatumaga mboneka ninze, simbona ukuntu mwogosha. Ikindi, uyu munsi ndifuza kugerageza gushyiraho imashini. Ni nayo mpamvu nifuje kubikorera kuri kamera, kugira ngo ndebe, reka papa icara neza utagwa, kugira ngo ndebe ukuntu ari bwakire imashini bwa mbere. Nawe nakura azarebe ukuntu umunsi wa mbere imashini yamugiyeho bimeze. Sibyo papa? Sibyo? Ubundi najyaga nkoresha umukasi gutya, urabona nk'uku nguku. Ngewe kubera ntabwo ndi umuntu mu kogosha nyine ubizi cyane ku buryo najya kubabeshya ngera inyuma ngo naba nzi ngo kogosha bya danje, ariko mba nshaka kugerageza kugira ngo namuryagagura. Rero nshyiramo gutya igisokozo nkakata gutya. Niko ubundi mbere namwogoshaga, ariko ubu ngubu ndashaka kugerageza imashini. Ariko usibye ko n'ubundi igisokozo ngomba kugishyiramo nkayinyuzaho mu buryo bwo kugira ngo ntayigeza ku mubiri hasi. Sindatangira kubajyana muri salo ngo babe babogosha. Niyo mpamvu ngiye kugerageza mu buryo bwanjye. Iki rero ni igitambaro ndi bumushyireho n'aka kamashini. Mikayeli, umbabarire wihangane, sibyo? Hano mfite na puberi irimo na envelope kugira ngo imisatsi ifatika nze kuyinagamo, mbone ukuntu ngiye nyijugunya neza itagiye ahantu hose. Papa, bite? Ibi bintu urabizi? Yego, urabizi? Ntuzane ibintu byo kubitinya, sibyo? Uretse iyo bagiye kwakira umukiriya, ibintu byose babanza kubitunganya, sibyo mwana wanjye? Uri guha nde bizo? Nana, ninde uri guha bizo hano? Uyu ninde? Umva ukuntu kavuga. Bimu koraho wumve. Fata. Bimu kazimya bimu, sibyo?
tukongera tugacana. Bimu wayumvishe? Umva ukuntu ari keza ugira ngo nari nzi guhita wiruka. Wagakunze? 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 Inkindi ari kuguhamagara, egera inyuma. Inkindi. Inkindi. Kiriya ntuzane akavuyo, sibyo? Witeza witeza. Mikaya, ngiye gukuraho umusatsi, urabizi? Nana, uri inana nziza. Vu. Inkindi ararize. Ninde? Ninde umuvuze? Ninde? Mikaye, ninde wavuze inkindi? Bimu, bimu, bimu. Ngaho icara neza, reka kurarama. Ninde? Ni fone? Ngaho guma hano. Ni ukuri ndumva nishimye ukuntu numvaga nimukozaho imashini ari busimbuke, n'ukuntu umukasi utuma baryagagura iyo ndi kubogosha. Birambabaza cyane, ariko uyu muhungu ni ukuri akwiriye igihembo, sibyo Mikaye? Uriya muhungu sakwiriye igihembo wihanganye bakamwogosha. Bwira inkindi areke kurira. Mubwire. Chere. Umeze neza se? Ninde? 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 Ni inkindi? Te tuyireke igende, ndaza kuyiguha. Sibyo Nana? Nana, ego mwana yanjye, uzi ukuntu wabaye? Iye, ushaka iki? Muzanira amata? Muzanira amata? Uvuga ngo amata. Uvuga? Uvuga? Unama. Tega nkukurireho na bimu. Gatebe. Njya kuzana amata? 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 Nese nze nkuzanira amata, sibyo? Se wanywa amata ndi kukogosha? Sheri, umeze neza?
Umeze neza. Ninde avuze inkindi? Ninde? Ninde? Telefone ayikubise hasi. Akira. Akira yifate. Ninde uri kurira? Ninde ngo mukubite? Ninde? Mbwira. Ninde uri kurira? Ariko inkindi? Oya kuko yagiye nayikubise. Igisiga? Ni inkindi. Umuntu uzashaka kogosha umwana mu buryo yumva yizeye atari bumubabaze n'imashini, ujye ukoresha kuri igisokozo, ntago wagera ku mubiri we. Telefone wayitaye? Ariko nyine ni ikosi. Egera inyuma wicare neza. Ni ikosi rikomeye cyane. Rekeraho nta kibazo. Urashaka kubika? Okay. Mushyiremo moderi? Mushyiremo moderi? Ndi kukogoshesha bimu. Sumvisha kavuga neza? Ngareba imbere. Reba imbere. Wakoze iki? Ubu se ndakogosha ne uri kunama wunamuka. Tuti yanjye? Iki? Utora iki? Niko sheri? Ninde? Ese ndeko umusatsi wagabanyutse. Ninde se uri telefone byagenze gute? Ni wowe. Ngo ninde kandi ari wowe. Hindukira gutya. Kiriya. Telefone yifate mu ntoki, papa nahamagara umwitabe. Sibyo? Inkindi ari kuguhamagara. Sha, ntabwo. Buretse, ushaka iki? Ushaka iki? Imvura igiye kugwa urabizi? Umwana ari kuguhamagara. Unama. Bravo. Unama. Kunama ni gutya ntabwo ari ukugira. Sheri. Nana. Unama. Unama gutya. Gutya reba hasi. Gutya. Ninde? Mubwira ati ceke. Ninde?
uzi ko nakugeze nk'abashinwa Tuko. mubwira aceceka imyenda Daduga. sheri unama nakubabaza kunama kwawe noneho ukwizamurira umugongo noneho kunama bareba hasi gutya sibyo nshuti yanjye Daduga. Papa. Nene. Nene. none urimo uraninza ngora Nido. niye nana yawe sha iyo sharupe yawe nayo iri kukuvuna sibyo bimu ino modoka wayikunze ino modoka ndi kukogoshesha uretse reba hariya hirya reba hariya umwana urabizi ko guma hamwe uretse udatuma imashini ikubabaza reba muri telefone wandikemo hane Hane. Hane. reba hane ufite ibitotsi ufite ibitotsi amasaha yo kuryama yageze sibyo ni iki inyoni n'inyoni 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 inyoni ihamagara itwarende itwarende iriya nyoni tuyihamagare itwarende ngare kutayicana iriya wi reba hano bari kuguhamagara itaba umwana oya bibi tega nkogoshe umwana ari kuguhamagara none wajya kumwitaba Bunu. Pipu. Pupu. Sana. Jeanne umushakira iki hama hamwe nkogoshe cyangwa umareho Lane. papa se dusoje umukiriya uri umukiriya uranyishyura yego nana jya muzana abana banyu mbasuke nanabogoshe ndabona akazi kabonetse papa uzi ukuntu nkugize
mbese ngire vuba unsuke mbese ngire vuba Deda. Mikayeli mbese ngire vuba uhita uza unsuke Deda. nakoze amahame Deda. ugiye gutuma imbere nkogosha nabi kandi nakogoshe neza Nede. ntago mbizi buretse unamuka reba hano reba mama wawe reba mama wawe urakira sheri kofe nari nagushyizeho utumye nyimaraho nari nasize agasatsi hejuru none nkamazeho none se ubu biragenda gute kweri nshuti yanjye uzi ko ngiye kukogosha tuzi buretse ndatanga utiza sibyo kira Nede. ni imyenda uri kurira reba hano Nede. ni imyenda uri kurira Mika warebye hano tugende mu modoka se tugende mu modoka ushaka ko tugenda mu modoka tugenda ngutware ushaka ko tugenda nkagutwara Kogo. ntago ari koko wihagazeho bingana gutyo uzi ko ari koko niko ngiye rero kamubwiza ukuri nari nzi ko nkogosha nkagushyiraho moderi urumva uri kunyumva uretse rero ndinganiza baza gutuma papa wawe atamenya kandi nakogosha Mikayeli uranyizera nta kurira iyo pole mera gutya uretse rero nkurebere kure ndebe wahindutse uri gusa nande se urabizi ko njye nawe dusa cyane ndetse nkureke ugende kuryama sibyo ushaka kuryama ushaka kwiryamira uraryama ufite n'imisatsi reba hano umeze neza
kireba hano. Papa, uzi ukuntu wahindutse? Nayobewe rero njye nimba bingana. Rero uri kurebera kure urabona bingana? Reba hariya. Yego. Chérie. Nakukuriyeho marende yawe se? Chérie wanjye. Mama yakogoshe? Mama. Unama. Iki? Ninde? Ntabwo mbizi. Akira. Ngaho ryama hano. Ongera uryamire. Ukwibaza nk'ubu yikomye. Ndi gushyira imashini mu kirere. Kubera hano haba hari ubusatsi. Utashyiramo igisokozo ngo bizafate. Kandi bisizeho byaba bimeze nabi. Uyu muhungu ayiwe atumye mutera igihu. Ayiwe papa uzi ibintu utumye nkora? Shamire. Ay wallahi arikomye. Icyiza ni uko biri inyuma. Papa reba hano. Turebe hano so. Ariko nyine nk'umuntu udasanzwe amenyereye kogosha, namuteyemo uduhara tubiri naho imbere karahari kagiyemo noneho. Ariko naho nagerageje. Papa, turebe hano. Ryama gutya. So, turasoje mutitaye ku ruhara nateyemo hano inyuma. Murabona ko ubundi nagerageje nuko. Papa guma hamwe. Witonde. Hamwe sibyo? Uretse mama arebe. Uretse ndebe cyangwa duserere. So mwakoze kudukurikira. Imvura iraguye. Nari nzi ko ngiye kubakubitiramo uwa kabiri nawe tukareba ukuntu ari bwakira imashini, ariko
amasaha yabo yo kuryama yagiye kandi banze kuryama Mikayeli adahari. Turi kumwe, mwakoze kudukurikira. Haguruka papa barebe ukuntu birangiye. Hagarara ngukureho igitambaro. Hagarara hano, reba hano imbere.